Ari n'umugabo wa Jackie. Ese ko mbabaza mugaceceka, ubwo icyo kibazo nimukihorere. Umva rero Kazuba, nkubwire, uyu muhungu ntabwo nigeze mubabwiraho. Uyu muhungu namuzanye kugira ngo akore akazi k'ubuzamu, murumva? Yego. Wowe na Sine mubimenye, nubwo Sine adahari, ariko nzajya ngenda mbimubwira gake gake, nawe ukamenya iki imirimo ya he? Yo mu rugo. Yo mu rugo, cyane cyane harimo n'igikoni. Sinzi uve ngo uyu muhungu ngo mwamuvomesheje, ngo gaze yashize yagiye kuyizana, ngo amakara yo guteka ibishyimbo ntayo, ngo yagiye kuyikorera. Aa, ni akazi k'ubuzamu gusa, urumva? Ese ko mba mbona niyo amaso? Ndi kumva. Nicyo kintu namuzaniye nenda kubabwira. Wenda ego mwajya mufashanya, ariko atari ukurengera, atari ukurengera, urumva? Dufashanya. Nzajya mufashanya. Nzanamufasha. Umufasha iki se wowe? Kuzana ibiryo ku meza. Uri umuseriveri se? Gucumba akawunga, nabyo ndabishoboye. Yabigusabye se? Kubera ko Wacunze se igipangu, ako kawunga ukakagira igipangu? Nyine hari igihe umukobwa agira imbaraga nke. Mbere hose se niwe wagacumbaga, iyo bari ugacumba? Ubu nyine ga twebwe twaje twiyongeramo umubare. Ariko neza ya magambo kera wagiraga n'ubu uracyayagira. N'ubu neza neza ntabwo washyiramo limite mu byo uvuga. Ubu ni uku tugiye kubana muri iyi nzu? Ahubwo narakijijwe. Ubu mbese ubu waragabanyije? Narakijijwe, mperuka kwakira Yesu. Umwakira umuha ku magambo make. Kazu, icyo nakubwiraga, sinzakubone ngo uri hariya, ngo agiye gukingura umuntu, ngo hari umuntu ngo winjiye, ngo namubazaga, dore ubishinzwe.